Uyu munsi ngiye kwasana filime nshya yasohotse mu 2016 yitwa The Mermaid. Murakaza neza kuri Arusco Fact. Dutanye n'abakire batandukanye bari guhatanira kugurikirwa. Gusanyuma kanya habuze ukigura Liu abari ukegukana kuri $20 billion y'Amerika. Kuri uwo mugoroba turika abironeri bose bari bahanganye na Liu baza kumusura. Barangije batangira kumukira ko batashaka kugurikirwa ahubwo ko bazamuraga ibiciro kugira ngo bombe amafaranga. Umwe mu babironeri yanamubwiye ko ikirwa yaguze cyuzuyemo amafia za dolphine ko bitazakunda ko akoreye imishinga ye y'ubwubatsi. Ababironeri bahise batangira kumuseka bamushinyagurira. Gusanyuma kanya Liu wari yacitse atangira kuvuga ababwira ko nawe atari ikigoryi kwaguze ikirwa bamuhaye ikemezo cyerekana ko nta mafi akibamo. Ababironeri bahise batungurwa batangira kwikumura bagenda. Gusa kamwe mu tugabo bari bahanganye kagenda kamutuka kageze imbere jetpack yakwikora nabi bituma kaguruka nk'isazi. Nyuma aturika Liu ari guserebura n'abana benshi iruhande rwe maze umukobwa yari bahanganye bitaraza kumureba arangije kunyisa yagaza miliyoni muri pisine abwira abakobwa bose ko arayifata mbere arayitwara. Abakobwa bose bahise bahaguruka batanguranwa kuyifata. Rorange abwira Liu ko ari kumwe n'abakuzi gusa ko muri bari abakobwa bose nta n'umwe umukunda. Rorange nawe yasatangira gukoresha ubwiza bwe atangira gutereta Liu arangije amusaba ko baba business partner. Liu nawe yari yatwaye atamwemerera bahita batangira gusomaniraho. Nyuma y'akanya bari mu byabo bagiye kubona abantu umukobwa bataza bahagaze imbere. Bodyguard za Liu zitari zazimukubita hasi bituma Liu ahaguruka ngo ajye gukemura ibibazo. Bodyguard za Liu zahise zimubwira ko umukobwa atari kuri lisite y'abatumiwe. Umukobwa arangije aritangura ngo asaba imbabazi avuga ko yitwa Shani amubwira ko ikimuzanye ari ukumubwira ko amukunda. Bodyguard za Liu zahise zitangira gukurura umukobwa ngo zimusohore. Shani arangije akuramo nimero ze aziha Liu ngo azamuhamagare. Liu nawe yashakaga gukemura ibibazo arazifata birangira umukobwa bamusohoye. Nyuma batereka umukobwa ahitahira kuri skate yiwe arangije yinjira mu vuma hingukira ku bwato buri hasi duhita tumenya ko Shani ari Madamu Samaki. Aha bahita baturuka famiye yose ya Shani duhita tunamenya ko Liu kugira ngo abashe kugura cyakirwa ariko yashyize ibimashini byica amafi n'ibindi binyabuzima byose biba mu mazi bikaba byaratumye Madamu Samake zose zibura aho ziba. Kubera iyo mpamvu Madamu Samake zahisemo gusheta Shani kugira ngo aterete Liu. Nyuma Liu namara kugwa mu rukundo zahite zimwica zibone gusubira mu mazi. Madamu Samake zose zahise zicara imbere ya telefoni zitegereza kori ya Liu. Barangije bahita batwereka Liu ari kwikina n'umukunzi we mushya. Gusa nyuma rero araza kwica Modu yibukije Liu ko yavukiye mu bakire mu gihe Liu we byamusabye gukora cyane kugira ngo agere aho ageze. Liu yanze gusurwa n'umugore arangije aramwishyura atakuramo telefone ahamagara Shani imbere ye avuga ko agiye kuza kumufata mu minota 10 gusa. Madamu Samake zose zahise zishima zitangira kwitegura. Gusa Shani asohotse ageze anasanga Liu yamwohereje bodyguard be ngo aribo baza kumufata. Shani bahise bamutwara amujyana ku biro bya Liu. Bakiri rero sekretari amubwira ko boss araza vuba. Sekretari akimara kugenda Shani ahita aroga amazi gusa bitunguranye ibyegera bya Liu bihita biza. Shani bahise bamusaba kunywa ku mazi yanyweye ahita atangira kwikumumura. Icyegera cya Liu kimubajije icyo abaye avuga ko atakunze nimwe yari mu mazi. Ako kanya ikigero cyari cyanyweye ku mazi aroze cyahise kikubita hasi. Shani nawe adatinze ahita afata inzoga imusuka mu kanwa. Ikigori cyongeye guhaguruka kinywa kuri ya mazi yari aroze gihita cyongera kirahwera. Twihuse Shani yaje kubona Liu yarakaye arangije agenda amukurikiye bucece agira ngo amwice. Ageze muri ofisi asanga Liu ari gutuka abakozi biwe ku bw'amahirwe make ajugunya n'urwuma abari rufata. Shani yahise yihisha abakozi bamaze kugenda atangira kugerageza kwica Liu. Gusa buri trike yose Shani akoresha akaba ariwe igarukira. Nyuma aza no kwihisha munsi y'intebe agira ngo amutere icyuma ariko bigena. Gusa birangira ariwe ubigendeyemo. Nyuma y'umuziki Shani yaje guprofita Liu ahagaze mu idirishya amuturuka inyuma aguruka agira ngo amwice. Gusa birangira nabwo akubiswa icyuma cya golfe mu mutwe. Nyuma batereka Shani na Liu bicaye ku meza. Liu ari kumuha amafaranga agira ngo amuve imbere. Gusa umukobwa akamubwira ko adakeneye amafaranga ye. Liu byaramucanze arangije araguruka ngo yigendere. Gusa ageze imbere abona Rora wamwiyemeyeho bituma agaruka atangira kwikoresha kuri Shani yari yanze amusaba ko basohokana. Shani n'ibyishimo byinshi yahise amwemerera arangije asaba Liu ko yamwereka resitora nziza mu gihugu. Bakigerayo Liu atungurwa no gusanga ari resitora yo ku muhanda. Nyuma y'akanya Liu yanze kurya ibiryo byo ku muhanda yaje kugerageza inkoko yumvira aryoshye arangije ahita yicara ibiryo yaryaga nk'icyumweru atangira no kuvuga uburyo kera yaryaga ibiryo byo muri Mondisi bigatuma yemeza gushakisha amafaranga ataruhuka. Shani yumvise resitora yarangije amugirira agahinda gusa amubwira ko amafaranga atari yo yakagombye gushyira imbere ngo kuko isi idafite amazi meza n'umwuka mwiza wo guhumeka n'ayo mafaranga ntacyo yaba avuze. Umugabo yumvise amagambo y'umukobwa arangije amusinyira miliyoni. Umukobwa arangije ahita afata sheke arayitwika yose amubwira ko kuri amafaranga ntacyo avuze ko yishimiye kuba ari kumwe nawe gusa. Shani yahise atangira kumuririmbira. Liu atungurwa no gusanga bakunda indirimbo imwe. Ako kanya bose bahita bafatanya batangira kuririmba birangira umukobwa twakoresheje ijwi rya Madamu Samake ahita amenagura ibirahure byose. Nyuma kuririmba bose baje kujya kubyicundago barangije bataha banaseka inzira yose. Nyuma y'akanya Shani yakira telefoni imubaza aho ari abwira famiye yose ko ari hanze. Famiye y'umukobwa yahise itangira kwitegura gushimuta umugabo. Liu arangije afata ukuboko Shani aramuherekeza. Shani nawe yari yatangiye gukunda ageze ku muryango abuza Liu kwinjira aba amukijije atyo. Cya Octopus cyahise kirakara kubera ko Liu agicitse. Muri ako kanya Shani ahita yakira kori ya Liu amusaba ko bakongera gusohokana. Shani nawe yari wakunze ahita yemera maze famiye yose itangira guserebura urupfu rwa Liu. Ku munsi ukurikira batwereka Liu yicaranye na Shani maze cya Octopus kiza nk'igitetsi gikuyemo ibyuma ngo gitere Liu abodigade bahita basohoka.
ikigabo cyahise kijisha kibabwira ko ari octopus cyafashe yo guteka, maze ako kanya ahita yinjira n'abandi batetsi batangira kumukataguraho mukubita bajya ngo n'urunyamaswa rukomeye bafashe. Ikigabo cyaragiye gipfiraho maze gitangira kubyina, nyuma kanya muri bwo bukenze kibakira ibintu by'umukara kiracika, maze Shane asigara kidefanda avuga ko ari mu majisi. Nyuma batwereka Liu akuramo imetaga proposa Shane. Shane nawe aruzi imisare yo biramubabaza, akuramo icyuma cyereka Liu amubwira ko agenzwa no kumwica gusa. Liu yagize ngo Shane ari kumukinisha arangije atangira kumusomagura, gusa bidatinze nyiramama wacu nawe ahita yinjira. Shane n'isoni nyinshi amubonye ahita yisohokera, abasiga bari gutongana. Muri iryo joro batwereka cya octopus cyababaye kubera ko cyaferinze, kirangiye gitangira no gushinja Shane ko ari mu rukundo, gusa Shane arabihakana. Ako kanya bagiye kumva mu muntu akomanze ku rugi, Shane asohotse ngo ariwe wari watungwa n'ubusanga ari Liu ugarutse gusaba imbabazi. Liu yahise amureba arebye n'inzu yose asanga yuzuyemo za Madamu Samake, agerageje kwiruka zihita zimusinziriza. Yongeye gukanguka yisanga hagati ya za Madamu Samake na cya octopus kiri kumwereka ibyo yakoreye famiye yacyo. Ako kanya cya octopus cyahise gitanga itegeko ko bagomba kumwica, gusa Liu abwira ko nibamwica ntacyo baba bungutse, ahubwo abasaba ko bamureka kugira ngo ajye gukura ibyuma mu mazi kugira ngo nabo babone uburyo bayasubiramo. Octopus yari imufite inzika isitangira kumunega, nyuma y'akanya Shane ahita aza aramukiza, arangije ahita amutegeka guhunga, bituma famiye yose igwa mu kantu. Feri ya mbere Liu yayifatiye kuri polisi, arangije aragenda abwira abapolisi ibyo yabonye, gusa abonye ko abapolisi bari kumuseka ahitamo kwigendera. Twihuse batwereka Liu yicaranye n'abashoramari bagenzi be, ariko basaba ko bakura imashini mu mazi gusa bamuhakaniye. Ako kanya rero yahise yinjira amufasha kubemeza, barangije bahita bagenda bavana iyo mashini mu mazi. Nyuma araza kumubaza icyamuteye kubivanamo, Liu namubwira ibya Madamu Samake ntacyo asize inyuma. Ako kanya rero yahise afunga icyumba kirimo abadokiteri benshi, arangije abwira Liu ko amaze imyaka myinshi bazihiga. Liu akinjiramo arebye asanga barafashe ebyiri zapfuye bari kuzikoraho ubushakashatsi. Rora yahise abwira Liu ko Madamu Samake ari imari ikomeye cyane, arangije ahita afata ingabo ze bajya kuzihiga. Liu nawe aramaze kubona ibyo akoze ahita atangira guhamagara Shane, gusa abonye ko Shane yanze kumufata ahita yatsa imodoka ajya kumureba. Nyuma atega ingabo za Rora zigera ku bwato, zirangije zitangira kurasagura mu mazi, bituma Madamu Samake zari zihishe zizamuka batangira kuzica urubozo. Shane nawe wari wihishe yahise yahise azamuka, zigera hejuru yakirwa n'imipanga. Habura gato ngo bamwica akizwa na cya octopus gihita kimunaga hanze kimuhungisha. Shane yageze hejuru na bwakirwa n'indi mipanga, arangije ahita agaruka yikubita hasi, bya bigabo bigiye kumwica akizwa na nyirakuru akoresheje imbaraga zidasanzwe z'umurizo. Nyuma batwereka abasirikare bose bari hasi, umwe mu basirikare abyuka afata imbunda, arangije arasa umukecuru gerenade ihita imunaga hanze. Umukecuru yageze mu mazi yumva bya byuma byabicaga barabivanyemo, arangije atahamagara abana be ngo bahungiremo, bashyigiramo Shane bahita bamutera urwuma rumugabanyiriza speed, bituma Shane acika intege. Ku rundi ruhande batwereka Liu yaheze muri ambutiyaje, arangije abona wa mukire bahangana ufite jetpack ahita ayimutira ngo ayigenderewe. Umugabo yamubereye umwana mwiza arangije arayimutiza, barangije batwereka Rora ari guhangana na Shane, nyuma y'akanya Rora amufatisha ahita amurasa igisasu bituma Shane agwa ku nkombe. Nyuma batwereka abasirikare baraba bazenguruka Shane, bagiye kumwica Liu ahita ahagera, bituma abasirikare bose bahita bahagara. Rora wari wafushye yahise akuramo imbunda agiye kurasa Shane, Liu ahita amwitangira. Liu n'utubaraga duke arasigaranye aterura Shane, agenda araswa inzira yose mpaka amugejeje mu nyanja. Polisi nazo zaje kuhagera birangiye zirangije zifata Rora na bodyguard ze, Liu nawe wari warashwe ahita yikubita hasi birangira ajyanywe kwa muganga. Nyuma y'iminsi batwereka Liu asurwa n'ibinyamakuru iwe mu rugo, barangije batangira kumubaza ibibazo bya ba Madamu Samake, gusa Liu ababwira ko zitabaho. Ako kanya Shane yahise asohoka, turangije tumenya ko baje kuba umugore n'umugabo. Umunyamakuru amaze kugenda bigira gutembera mu mazi, bahita batwereka famiye yose ya Shane yarokotse. Kanda urebe filime Umugabo bishe akazu kari isazi yarangiza ikajya kwihorera. Nimba wanakunze iyi filime, fasha usigare like na subscribe kuko bifasha cyane. Bye.